n'amabyaye byose amaki urafata umwana w'umukobwa yaragukunze urarangije umuhembye kumwandagaza warangiza ukavuga ati ngo yagutwaye miliyoni imwe n'igice. What kind of 1,000,000.5 wari kuza twe tukayikwishyura ariko ukareka gufata umwana w'umukobwa atari vava n'abandi bose twabikora n'abandi bose uwo ari we wese w'umukobwa hanga twagufata tukagutwara tukakwishyura ariko ntujye kwandagaza umuntu w'umubyeyi. Uriya ni umubyeyi, ni umwana wabyaye afite ibikomere bye kuba yarabyaye niyabana n'umugabo nawe aragukunze kugira umukureho ibikomere muhuye n'ibibazo runaka mubiguyemo Shetani arabikoze wanze ikintu cyambabaje wanze kumufata amaboko urangije uje kumwandagaza. Uranze kumufata amaboko mubwira ati sheri twaguye mu kibazo kimeze gutya amashusho yacu yagiye hanze mbabarira tugendane gutya basi wari kumuhemba ukamubwira tujye mu murenge nje gukwa inkwano ngukwe miliyoni 10 nguhesha agaciro warangiza ukamujugunya. Birababaje. No birababaje Jean siko bimeze. Birababaje pe. Bari kumufata akamubwira ati ibi bintu twahuye nabyo byaradukomerekeje sibyo byaratubabaje ariko reka ngukunde ngushiye kuri public nimujye muri concert ngupresente ngukansaringe mu mutima ariko urebe yagiye kwa The Ben araririmba amaze kuririmba niyagaragaje umugore we. Which love? What kind of that love? Urebe The Ben yakunda manurira The Ben Pamela wa The Ben namuhanuriye Pamela afite imyaka 18 mubwiye ngo uzashakana na The Ben. Oh yes. Pamela byinaga gospel iwanje mu rusengero. Ndamubwira ati Imana imbwiye ngo uzarongorwa na The Ben. The Ben yabaga muri Amerika. Ntabwo byasohoye si byasohoye. Uretse abantu bigize evil spirit gusa bashake gushigikira abandi ngo buriya ya mana nasohoka ntabwo ahubwo ni wowe azakubita. wahanuriye muka The Ben ko bazabana Nukuri kw'Imana. Nuko reka nkubwire mfite video icyo gihe ariko nuko ntafata video mvuge ngo dore kuntu nahanuriye The Ben icyubahiro kibi cy'Uwiteka. Ntabwo sengera abantu kugira ngo Pastor Kim amenyekane ndasengera abantu kugira ngo icyubahiro cy'Imana kigaragare. Bari wansengera Imana ikwagure mu izina rya Yesu God. Reka nkubwire God nukuri nagukundaga ariko reka nongeye ngukunde sibyo. Nabwiye abantu hanga kuri social media kana nabivugira aha nta mafaranga nzakwaka nta mukobwa nzatereta hangaha nta muntu nzitaba kuri telefone uwo duwe nzamusengera utabyemera bireke Imana izamugirira neza. Mfite urusengero unshaka ni appointment. That is it. Imana izakora ibintu bikwiriye ku bana b'Imana. Abana b'abakobwa nyandikishamo imitima y'umweru aho ngaho abana b'abakobwa shiramo imitima mutine justice in the name of Jesus Christ. Muchene kubohorwa ku buzima bwanyu mushemo imitima muvuge ngo Mana turagu shiramo imitima umwana wese umukobwa uziko yare Nazareth ndavuze kurenganure ibi ndabizi neza muraremerewe murababajwe abantu barababaje abantu babakubise hasi ibintu byagenze gutya na gutya ntabwo tuzigira tubyemera ko abana b'abakobwa murengana muri indabo zo gukundwa yego mwakora amakosa ariko amakosa yanyu cyo kujya kwandagazwa hanyuma se abagabo bahombanya amapumbu bazaba abandi kutari kubavugira abagabo reka mbabwire abagabo umugabo ushobora gukundana n'umukobwa God sibyo agafata video y'umukobwa bari kuryamana sibyo icyo ni igikorwa kiba muri secret place n'Imana aracyubashye igishira muri secret place sibyo igikorwa cy'urukundo ugafata ama video you are evil man. Niba uri n'umugabo ujye ubikora hanga nawe bagufunga. Hanyuma abagabo babikorerwa ari abagore babikoze nabo bakobwa bakwiriye guhanwa sibyo uvuga muri rusange muri rusange nabo bakwiriye guhanwa. None se Pastor mfite ikibazo mbere yuko tuva kuri ibi bintu ntabwo nguciye mu mita nigendera ariko urabirukanswa n'iki mfite ikibazo nshaka kubaza ko njye ntakunda abakene bigize icyaha. Oya nayo ntabwo nkunda abakene. Oya se n'Imana ntibakunda. Nze ngubeshe umukene acumura kenshi avuga amagambo atari ngombwa. Ngubeshe se
umukene ashobora kubona Janine ari hariya agahita amubwira ati wowe ugatsindwa akaba aramututse. Umukene ashobora kubona wambaye ishati nziza akavuga ati ngo dore cyarapfuye cyarikijije. Ashobora kubona umukobwa afite perike nziza agahita amubwira ati ngo afite sugar daddy. Nawe wamushatse se tukareba ko ubwo buntu bubona. Imana ntibakunda. Ubwami bw'Imana nubwo abantu barondera Imana bakeneye mu mitima bakeneye Imana by'ukuri. Mwabakene mwe ndimunkira. Urumva bivuga ngo Imana bashaka ngo reka nigendere umeze ukaraga. No. Ufite amateraniro mbabarira twumvika ntabwo asigaye gifite gari yagiye wise kuko wayisaze ntabwo ushobora gutesi aho mwagiye mumpesha umugisha. Ndaza kuguhesha umugisha ndaza kubikura mutabimbwira byihorere ndaza. Oya ndavuga mbwirira aba bantu baranga ntabwo ukomeza bakurikira n'abaye. Oya aba bantu bose n'abakire ariko twavuze umukene nta mukene urahanga NBD say amen. Pastor Lavi Umukene arakuroga ajya mu bapfumu akavuga ati ngo tware gloire yawe. Oya ntabwo gakina wowe. Imana ibarinde ubukene mu izina rya Yesu nyandikira ngo amen gatatu. No be serious. Imana irinde buri muntu wese akennye ahangaha in the name of Jesus Christ of Nazareth. Imana ikurinde ubukene bw'umutima, ikurinde ubuteme bw'umubiri, ikurinde ubukene bwo muri konte, ikurinde ubukene. Nanza amasaha 78 n'amatese 6 buri muntu wese Imana imwibuke kuri mobile money yiwe kuri transfer yawe. Hagira umuntu uza kukwibuka akubwira ati ngo mwana wanjye akira ka mobile money, akira ukunguku, akira akazi, akira ibi n'izina rya Yesu. Imana bagire neza. Isengesho ry'umukene nitera imbere ariko uzatera imbere mu izina rya Yesu. I love you and I honor you guys. Imana ibaho umugisha. Turaza gufungura live God narangiza ariko mugirirwe neza n'Imana. Imana ibaho umugisha. God ndagushimiye cyane sibyo. umunsi mwiza. Ndagushimiye cyane ngiye mu nama ariko ndashaka kukubwira ngo Imana iguhe umugisha sibyo. God reka siganga nkubwira ikintu sibyo. Nihagiye umukobwa uzakubwira sibyo. Ngo Pastor Hakim ngo arantereta njyewe nta muntu nteretana nawe sibyo. Nta nuwe mbunana nawe. Ushaka nsanga ku nsengero ushaka kutuvugana hari protocol bicamo. Ndabatumiye God ndagutumiye mu bukwe buri muri Spain bwanjye. Imana iguhe umugisha. Ndagutumiye mfite mariage muri Spain kwa Mama la Miracle. Imana ibahe umugisha. So God babarangende mu nama sibyo. Inama nziza ubarikiwe sana. God bless you. Thank you. All of you, God bless you. God bless you. God bless you. Bye. Amen. Okay, Jani. Wagira Miracle ngwino kamuhiye. Ndahari. Urahari. Ibintu bikomeje kugorana none ko wumvishe ko nta bakene hano. Wansabiye ngahura n'abakire. Janine wagiye? Janine yagiye? Ntabwo hari? My people, twagiye ngo ni muze rero tuganire. Ubu nazamura abantu dore Jackie w'Irwanda. Bagiye gupfa byukoze Vava akeneye ubutabera pe. Umuntu wamubaye hafi nzi. Yego ye. Gashumba we. Bashaka kwibaza. Arama. Hunga Congress yaje. Ese ntabwo ari Uriya nawe arabizi ahubwo niwe hunga. Ayiwe. Utwa kubanciye mu ijambo. Oya niba munyutige mike zabo. Munyutige mike zanyu gatoya. Nandi kuvugana abantu bashaka kwibaza ukuntu nzi Vava. Ntabwo njye twari twabona na amaso ku maso. Twahuriye kwa pasiteri twagiye gusenga. Ubwo pasiteri nk'umuntu we bari baziranye imbere yanjye. Aramunshinga arambwira ati uzajye umuba hafi. Oya se. Ya. Nuko tunatangiye kuvugana na Vava. Ndakubujije. Pasiteri ariko rero pasiteri waje nakasa mutwe mu pasiteri niwe wayiki. Pasiteri abakene barakicwa n'uburoro. Ariko naba. Ariko Vava n'umwana mwiza twabaye inshuti. Kandi ko rero kenshi nta nshuti z'imihanda nkeneye bro. Nta nshuti z'iyi mihanda nkeneye ntayo pe. Nta nshuti zankeneye kabisa. Nta nshuti muzankandeho cyangwa mubireke. Nta nshuti z'iyi mihanda nkeneye oya pe.
nshuti zahawe murakarwa ruheri ku kibuno gusa nta kintu nababwira. Mana ruheri inshuti ze zose hafi ya zose ntizamuvuyeho Inde inshuti zanjye zava bava nabonye n'umukobwa mwiza cyane. Jewe vava niba uvugana na ujya mu vava byago abantu bose bakigendera bakagutererana jewe vava ndashaka umutereta gusa yanyemera. Gashu karame bimeze bite sheri? bimeze neza. Gashumba nawe nabonye wararakaye. Gashumba ukeneye umuntu uguha urukundo, ushobora kuba warahungabanijwe n'igitsina gabo. Njye nta gitsina gabo njya nkunda na kimwe, Uri umutinganyi nta nubwo njye nshyuka wapi. uyigira ute? Ntabwo ndaho ndasamye nyine, Ntabwo ushyuka none iyo ushyutswe urigeze nta kandi bitajya bimbaho. urikinisha rero. Aha Kigali Ntabwo ngenda ikongoresi, ntabwo ngenda ikongoresi Godfa Kongresi nzashyiraho urebe ko nsa nk'umuntu wikinisha. Abantu wikinisha rega niyo ari kuvuga urabyumva, nyabasusumiramo ukuntu. ndikinisha. Oya so urasusumira. Ntabwo nshaka gutwiteranya nawe Godfa. Ngo karakonje sungu no. None se nyuma okay Gashumba nk'impuguke kazi ukimara kumva ibyabaye kuri vava wumvisha muri wowe umeze uti? Njyewe Godfa na wenda ntabwo abantu turi bubyumve kimwe, njyewe mvuga uko mbyumva ubundi mukamfata uko mushaka. Ariko ikosa y'amana rifite, ariko ikosa rinini cyane riri kuri vava, kubera ko uhohotera inshuro ya mbere ya kabiri ya gatatu. Njyewe nari ndi kwibaza ni ikirozi cyitwa guta uriya mwana bamuhaye, ku buryo uceceka ukajya ukubitwa ukajya utimburwa ukageraho nabo baguca amazuru. Rura ni urukundo ni ibiki? Abantu ndabizi muraza kunyanga, ariko rwose n'abagore bari hano mu nyumve, ntago abagabo ari bo batugize, twebwe tugizwe natwe ubwacu n'Imana yacu. Ntimukajye mwemera umuntu ubahohotera, baguhohotere ngo ukomeze ubunde aho ngaho, ukomeze ubunde aho ngaho. Nibaje nk'ikirozi bamuhaye pe. Umugore wa Yamano sinzi vava kuntu ari mwiza. Reba ibintu byamubayeho, bakajya kugushyira agapipi ku muhanda, uvuye ku gapipi baguciye amazuru barakugonze, biri too much. Ntago buri ari ubupfura abanyarwanda. Kandi Godfa ibi bintu ntago ari vava wenyine ubifite. Njyewe hari igihe nagiye Lagos, umwana w'umukobwa w'umunyarwandakazi mwiza bamuhohotera kure ya poti mbire, bamucunaguza bagira iki. Ndarakara ndavuga mva ahangaha twahakora umusisheri. Ntimukajye mwibombarika. Mwaragiye abanyarwanda bagiye batubikamo ikintu ngo ubupfura ngo ni uko umuntu ngo agusyonyagura, umuntu akakwihereraho. Ni umugabo urumva twari tugeze kuri apo, sinzi ibintu byari byanze turi gukora duciye kuri immigration, sinzi ibintu twari turi gukora byanze. Umugabo w'umu Nigeria areba ako gakobwa kari gahagaze imbere, atamubwira ngo mva imbere, ngo vuba vuba, ngo vuba vuba, ngo vuba vuba, nyine ubona ari kumushushu. Abaragiye ku wundi mupolisi kazi. Bari kumwe? Ntago bari kumwe. Ni nk'uko twajya nko kuri airport tugasanga bari abahungu baba bakorayo byicaye nyine. Urumva ibintu bya wifi, hariya wifi zabo ntago ziba ziri ku murongo neza, bicika. Turi gushaka kugira vuba vuba, agakobwa gahagaze, umugabo mukuru apana wenda ngo ni umusore, yaragashushu muje nako kaba karahunze kameze nk'akarwaye ihungabana. Ndavuga ibi ni ibiki? Numvisha ari bunteye umujinya kurenza uwo mugabo. Ndangije mba ndamwegere ndamubwira uri umunyarwandakazi, ngo yego. None se wakoze iki ko nabo bari kukujujubya? None sinzi ukuntu yafashe ifoto gutya ari kwereka umuntu ngira ngo azamufashe. Ibyo bintu byari byanze, ikibuga cyose abagore baba baramucuncu. Ndavuga abanyarwanda dufite ikihe kibazo? Ntabwo ushobora kwihagararaho. Hari n'ukuntu wihagararaho mu isura umuntu ntakumenyere, ukagenda wariye umwanda. Nawe rero ni ukugenda aho bakujyanye bakakujyana aho bagucusha. Ibi bintu bizashire mu banyarwandakazi. Kuba mwiza ni kimwe. Uravuze ngo bose babe nka Jackie. Oya Jackie we ni urundi rwego. So Jackie wowe uramufata ukamujyana nyaruguru, we ni urundi rwego. Umuntu wihagararaho, hari wihagararaho ariko utabaye incege nka Jackie we byararangiye. Akwiyamye mada Sembu ubu wamugereranya nabo. Kandi ntabwo meze nka Y'Amano ngo ngende
umva nkubwire Jackie ni ukuri ko Imana nawe bagiye nko kugupima ntago babura ikintu bagupima kuko nawe uri umusazi niba utarwaye mu mutwe nawe yewe nta kibazo mfite kabisa ahubwo niwe musazi ndakwiyama ubwo urwaye mu mutwe kubera yuko ni wowe musazi twatunze abarwayi bamenyane ubwo nawe urarwaye uri ni gute upima umuntu ko arwaye utari umuganga ubundi uri mu ntoki ubwo nawe urarwaye turi kubireba reka kubera yuko nyine nawe urwaye uri kumva yuko n'abandi barwaye ndakwiyamye simbuke uko nta mupfu winukira ariko ubundi urarwaye nawe uri umupfu gahambe kanyogwe ndakwiyamye umupfu kuruta hano muri ino none ukuntu narekeye gutukana oya hari umupfu kuruta ko nuvuga ngo nta mupfu ngo winukira hari umupfu kuruta iyo urebye ubona uri muzima njyewe ndi mu busa ari njyewe nawe umuzima ninde koko abantu ntibakira bapfa uri umupfu wigendera ahubwo genda gake utangwaho ntabwo ndi gushaka kudandagira komeza uvuga ibyo wavugaga uzitsambiramo ngaho nyumvira bigiye bijya gashumba niwe musinzi ureba komenti rega zirashukana zikoshye oya ntabwo zishukana erega nawe ubwe ntabwo ibyo wari mu mwana w'insambiraho abakomenti betazi nuko rero nari ndi kuvuga ngo babona kuri kuvuga ngo bamupime ngo bakiri biki ngo bamupime washyushye watogose ntabwo bagiye gupima abantu bari hano abazima basanga ari bazima ni bakeya sheri ni bakeya ngo bapime nabi oya nuko wowe nabonye niwe wari uri gukora video ngo upfa ngo nuze ngo yampano ngo ibintu akora ngo ameze wasanga uriya mujama wenda nta n'ibintu birenze anakoresha simbizi ariko hano bagiye gupima bagiye nawe bakugize nk'uko bagize vava wenda waceceka jewe se ninde wabinko ubundi uriya yampano wakeneye nk'umusheri nka mwana w'umukobwa akeneye ubutabera ndumva uri kumwishimira hejuru ntabwo ndi kumwishimira hejuru ahubwo ndi kubwira abandi bameze nkawe bajye bavuga bajye baza bavuge si umuntu aguhohotera inshuro 100 ko kuri aho ngaho ureberera koko ugaceceka we ugaceceka ibyo bintu koko murabishyigikiye ukongera ugasubira umuntu iyo akwiherereyeho rimwe akabona wigize n'ubundi nawe wigize nyine akabona birakubera akomeza akagusyonyera akakomeza akakwigiraho nabi ariko ababyeyi yagira uriya mwana nanjye ubwo nibyo nibazaga arega buri muntu basaza banjye ngo iki bakugezayo ngo iki hari abantu batazi kwivugira bagasanga nta n'umuryango yigirira umuntu akagenda akamwifatira akamubwira ati n'ubundi se urajya hehe akahaguma basanga namugoroye ngewe rwose ubwo sha yangonga rimwe nagira agahenge nahume nkamutera ipasi mu gitondo ijoro byo kwigira inuzi kuko nta n'ahantu yabona akazi gasho ntaho wewe wenda biriya tubivuga ko umuntu akugonze akuriye amenyo mu mazuru nta mazuru ndeba ariko umwana w'inzobe nka kuriya reba ngewe kanyira mukara mutisiga hano nago wanduma kuriya ngo tubyumve kimwe rero karakana kuna rakayobe gaseka neza kare kotayanesha agoshe mana uriya mwana nubwo abakwiriye no kurira nta nubwo abakwiriye barayishe azakira uzi biriya bikomere wowe uzi kugira biriya bikomere noneho agapipi kawe inyuma ushobora no gukira ariko imbere azadeprima yego ko arababaje nyine nibyo navugaga abanyarwandakazi ntabwo ngo urukundo bisobanura ko umuntu agupyonyagura ntabwo ari byo turabizi ko babakubita batarana bashatse abantu benshi b'i Kigali barakubitwa n'abasheri babo ariko cyakoze nuko mwa mwana babonye sheri wanjye ndakubujije niba uri hano uzantereta wese zakongoze gusa agutera ipasi ukumirwa kugira ngo umuntu agukubite mba numva bamuhaye amahirwe ntabwo wamwita pe nakifungirana mu cyumba nkiruka abantu bagira abarumeti bakunda abantu babana muzi ari abakobwa babiri nshaka kuzamura umukuzina wanjye ntaribi kabisa
uwankirira agashumba na Jackie muzu bakabana bakaba rume. Zanira mama Queen wanjye natari. ntabwo nabana na Jackie. Ubundi se twabana duhuriye he? Mukabana. Jackie jya uvuga make abantu barahura. Sinjye mbana n'abakobwa. Abari abantu bakugemura agatoki wari warabihenuyeho bakuzanira. Uramukiye. Uri aho ngaho Gashumba ndakwiyamye mva nkubwire gashu ndakwiyamye pe ndakwibujije ntabwo nongera. ndakwibujije pe ndakwiyamye kabisa. Bakwihoreye sheri baravuga ngo wari itaragwira agira ngo ijuru riri hafi utarabona agira ngo ijuru riri hafi wa mugore we uzabona uri mwisi umaze iminsi wiyenza ku bantu. njye naragusuye wari urebye bakwihoreye ni sawa shubitese nanakwikumburiye unahise ahinduye bahubagurika bavuga ibyo batanazi. ntabyihoreye narakwiboneye Jack uburyo wari umeze baza bacuruza ubuzima bw'umuntu wagize ngo umva badakwiranye pe baragucuriye urakajwe n'iki hoya bonjour iri ndi Jack w'i Rwanda ntawe utanze ariko anyureho gakeya. turakumva mama Jesus merci chérie. Mama Queen ndashima Imana ko Jack yakize pe uburyo yari ameze Haleluya. Imana irebera imfubyi ntihumbya. Jackie nuko wenda udakunda agashumba ariko nta kintu kibi gashumba avuze. Ahubwo ushaka ko dukozanya ntabyibonye. Ninde ngo bikoze bimarira iki? Ngo uri kudedimanga urakumvisha ushaka ko hashya. Ushaka umuriro moro. Nta muriro. Agashumba ntabwo ari mu mwana tudakozanyije akunda kunyenza. oya ahubwo mwebwe inshuti ashobora na Jack n'abashuti ntabwo turi inshuti. ntabwo turi inshuti na Jack ahubwo ntabwo ndi inshuti n'agashumba urambabarira hari ibitajyana kabisa. Jackie uri kumwihetsaho gashumba ntabwo ari inshuti yawe. Ntabwo ndi inshuti kandi navuze ko nari inshuti. njye narakubwiye nkubwira ibintu wari urwaye nkubwira n'ukuntu byarangiye nkubwira byose. Ibiki nari ndwaye madamaze ibiki nari ndwaye ongera ubisubiremo hano. ngaho mbivuga. Wambaye umubiri uri kubyibuka ko wambaye cyangwa uzi ko wambaye uramukangisha kwambara umubiri nabyo. ngaho mbwira ibyo nari ndwaye. utangiye gusuzumira ko utangiye kwahari. Susumizwa n'iki? Ntabwo susumira madamu uramureba neza. uriya muntu bamwita njogaboro. Njugu uretse gashumisha muri ntabwo ngiye mbyivangamo ibiri mu makoyini. bajye bamporomisa nanjye ndi mu makoyini ko bazajya batazajya barira ubundi ari umwana mwiza arabwira thank you bera we nahize ngo ni yanare yewe bamwita bera. twagiye akamwana njye nta mwanya mfite kabisa mbabara ejo narisengeye akansitaraho. Nubite muceceke nubite bamwita hano usagiye kubiki nabuze ibitotsi bella sama koyinisi. twagiye Jackie niko gashu iyo ndwara warayimupimye? njyewe ni amakuru numvisha umuntu wadukoreraga inuze wabimbwiye.